nitwa Shimi Mujiza Faustin abanyobora umudugudu w'ingenzi ariko ho basanze ni mu mudugudu w'ishema nahagiye nkokwabwira ngo bataha ariko nanjye ndicara iryo kosa ryabaye hanyuma amasaha nkaho yashyitse nta kundi nkaba nabisabiraga imbabazi kuko yari amakosa ariko nari ngiye kubabwira ngo bafunge kuko c'était trop tard hanyuma ndababwira ngo mufunge muzane fakture muhe abantu basohoke ariko abayobozi bashinzwe umutekano baba barahageze nuko byagenze n'irihe somo ukuyemo ni ukubisabira imbabazi ariko isomo nkuyemo ni uko nitwe twakabaye dukwiye gutanga urugero ariko by'ukuri mwarababwira ngo basohoke ariko c'était trop tard hanyuma ko babafungishaga saa tanu kandi ubundi bafunga saa mbiri wari ubitewe n'iki hari saa tatu n'igice saa yine uko wafungishaga abantu saa tanu ubundi bafunga saa mbiri iryo ni ryo kosa nsabira imbabazi nibyo nawe bagufasha uri kunywa inzoga oya ndenayeho ndanywa amazi hanyuma wari ufite akabari karafungwa hanyuma ubajyana iwawe hahinduka akabari aho ngaho ntabwo ari iwanjye harafunze ntabwo hakora ubundi se icyaha wowe wishinja ni iki cyo kuba narenze ku mategeko ko tubwira ko wari ujya kubafungisha nawe bakaza kugufatiramo ukaba utemera ko wari urimo kunywa byaje kugenda gute kugira ngo nawe ufatirwe mu banywaga inzoga ni uko nari nicaranye nawe tuba twicaranye twicarana nabo kandi aho ujya kubafungisha nacyo wakigusobanura kwa kundi winjira ugasanga abantu bamwe harimo abantu muziranye bafite nari mu kadire y'akazi ariko usanga harimo abantu tuziranye ndicara ariko icyo nemeza ni uko amasaha yari yarenze ku bwanyu murabona kuba muri abayobozi mukaba murenga ku mabwiriza bidashobora gutuma n'abaturage muyobora nabo bayarenga kuko nibyo ni icyaha ni iyihe nama none wagira abandi bayobozi bagenzi babo tukubahiriza gahunda ya covid ni ukubahiriza gahunda ya covid batahira ku masaha leta yashyizeho ibijyanye no kunywa inzoga mu tubari kandi bitemewe afandi tubonye hari abantu nabo bafashwe barenze ku mabwiriza aba bantu mwatubwira uburyo bafashwe hanyuma mukanagira n'ubutumwa mushobora kugenera abanyarwanda mu rwego rwo kubahiriza ingamba bafashwe nyine barenze ku mabwiriza uburyo bafatwa bwo ni ubusanzwe umuntu wese yarenze ku mabwiriza yo kwirinda kino cyorezo arafatwa akabibazwa abantu rero n'ubwo buryo bafashwemo ariko noneho icya kabiri ngira ngo wenda ni umwihariko wabo ni uko aho babasanze hari n'umuyobozi w'umudugudu nawe ukwiye kubarwanya ibi bikorwa byo kurenga ku mabwiriza abishishikariza abaturage ayobora cyangwa se n'abandi bose abonye akaba abibashishikariza bose rero bakaba bafashwe na nyuma y'amasaha yemewe yo gukora ibikorwa bitandukanye byemewe byumvikana rero yuko abantu icyo tuvuga ni uko aba bayobozi aho bari bo hose abaturage aho bari bose bagomba kumva no kugenda neza ku mabwiriza asohotse batiriwe baruhanya kubera yuko iki cyorezo kiracyahari ikiyongereho ni uko uyu muyobozi w'umudugudu yari afite akabari kagafungwa ubwo rero urumva uracuruza akabari kafungwa ukajya mu kandi ukaba uri kumwe n'abaturage nabyo ntabwo ari byo ni n'urugero rubi
Hey!